Tosata iramanuka, iramanuka kandi ijyana mu kurimbuka. Idiwinima etoke icyakora na pari we la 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 mo owa ya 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 wasalapo tano kuta. Ufite abategetsi, uyobowe n'abategetsi. Abashumba bari he? Adeperi we ujya kugikuramo amabwiriza kiriya cyumba papita totala shewe ya shelewe ya drive tosawika perifosai pasikatoma shelelelego prayiwinima tarawaya. Ni ibyiringiro byo kubaho, ni ibyiringiro by'ubuzima, ni ibyiringiro by'ejo hazaza, kuko kuzuka kwawe niko kuzuka kwacu, niko kubaho kwacu, niko kubaho kw'itorero. Yesu ushimwe ko wazutse, haleluya! Kandi mu kuzuka kwawe harimo imbaraga zibeshaho. Niyo mpamvu uyu mwanya wahamagaye itorero kugira ngo itorero mujye kubwira abarushe, abaremerewe, abananiwe mu rugendo, mujye kubabwira ko Yesu akiza arakora kandi. Shangawanamo bawayigoneza hayawa. Yesu ushimwe, kandi uyu munsi wo twizihiza ko wazutse, wenda mwinjirwa kuzagaruka uje gutwara itorero, maze ijya gutera kwitegura, ijya gutera kwikomeza, ijya gutera Yesu kurindira ko Yesu uzagaruka uje gutwara itorero. Data uhimbazwe. Elewayaba zone kopaya Dukomeye amashyi. Zezekosika shelewe. Ukwiye icyubahiro, ukwiye gushima iteka ryose. Oh haleluya! Shalawega. Oh Yesu ushimwe. Benito wefo. Oh Yesu. Onini kotika. Urakumva papa. Shano priwasai. Ta atota. Oh Yesu. Adeperiwe. Amen. Yesu ushimwe. Adeperiwe. Amen. Adeperiwe. Nkuko Uwiteka avuga. Sho ante posta posaya. Isansowe ekatra. Odako tisansowa. Sheweza hofa. Lasipotasao. Shelo aizo. Nezarabo. Dawa ya gra. Lasipota. Dowezelema. Umaze kuzimiza intama nyinshi. Heletuta botas. Shendo kotipa. Agone madra. Shanandri widibo. Deweze kotaya. Dazore drai. N'abavuka. Lelevo sanso. Ntacyo ufite cyo kubarera. Shete kota. Itopere vovowa. Shele kotakaya. Shele were drai. Impamvu. Wihasi ibola. Dowe negenema. Nuko wingi. Deweleta. Dezebola. Ntumenye ko wingi. Zelewe dra. Diwigiri dra. Shansatotiko. Andikota. Adeperiwe. Wamara kwinjirirwa. Nesansobre. Ugashyirirwaho umurongo. Ugashyirirwaho inzira. Diwisantobre. Dore inzira ijyana dawegre ayizodra abantu mu bugingo. Disdandron ni inzira y'umusaraba. Dezopeyi wihasibini diwikata adapariwe. Inzira washyiriweho iramanuka. Tosanta iramanuka, iramanuka kandi ijyana mu kurimbuka. Shalatope didiwayabo sheredra adeperiwe. Iyaba wari uzi ko wari umugongo mugari. Uhetse itorero n'igihugu. Wasitowa weyadrayige, wagaciye bugufi, wakanyegereye, wakangishije inama de onsipodarayi diwigeredarayi, kuko inama zanjye ziboneye, inama ntanga ziraboneye. Elesansoma sherekere, dore icyumba wicayemo, ADEPR we, ujya kugikuramo amabwiriza. Kiriya cyumba papita totala shewe yagonema deweredrayi we fasitapo didikota sinari mpari dobirarava sheredrayi diwitaka senemenefo edestantoma leweredrayi. None ADEPR we, uyu munsi uhagaze ku kuguru kumwe tohestikoda sheweredrayi niniwazayi widakaya. None ADEPR we, intama, intama, intama uyoboye, intama uragiye, uzazigeze he uri ku kuguru kumwe? Ta ozana ota diwikatayi, ndakugira inama zozaradrayi elesisa, ngusubire inyuma gato sha otayi hiwazobrere, usubire ku isoko piwazobrere, uvoma amazi shewegrayi, wuhire umukumbi henafosayini dobi ekota, kuko uyu munsi uguye umuntu nezarapo shekotayabo didiwinima etoke. Icyakora dapari we la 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 bo owa ya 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 wasarapo tano kuta, ufite abategetsi, uyobowe n'abategetsi. Abashumba bari he? Lazoketa. Icyakora ni kwishakira abashumba, ni kuwiteka vuba, kandi nzubaka ibintu byanjye ukuri nk'uko ukuri kwanjye ari ukuri, ukuri kw'ijambo ryanjye sangodri wadrayi shewe destipo. None tore, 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 mutuze, mushyitse imitima mu nda, kuko njye Uwiteka Imana ndi mu kazi, kandi nzakora imirimo n'ibitangaza, nzibyukiriza abaguye muri mwe, nzasuka amazi, nzanyanyagiza amazi shewe dekota sheweredrayi, kuko ari nge zewoda mushumba mukuru, niko Uwiteka avuga zeweketayi. Ndi hejuru y'ubutware, ndi hejuru y'ubwami, ndi hejuru yo gukomera, ndi hejuru y'izina di wesitantowa. Ikirura kinjije ijanja doki etopere hagati muri mwe diwazaraperi, ngo gisiribange ibyagezweho sharatopika elelebonepa. Mugira ngo amaso yanjye ntareba lewetako ndwaniriye itorero muri iki gihugu cy'u Rwanda, ndengeye itorero muri ADEPR, kuko ninjye ufite ubwo bubasha n'ubushobozi. Topetakota, ninjye ufite ububasha n'ubushobozi. Doburayi, mwakabaye abanyabwenge, mwakamenye ko intama zazimye, mwakabaye abahanga, mwakamenye ko intama zavunitse, mukazishaka, mukazunga, mukazuhira, mukazigaburira. Lewe none kuko bihishwe amaso yanyu, ndabyikoreye kandi nzabitunganya. Resitantre, itorero ryanjye ryubake nk'uko ari njye watangije umurimo, kandi ari nanjye uzawusohoza, niko Uwiteka avuga. Amen. Kandi usaba Yesu.